bakunzi ba Psychology for Better Life ndabasuhuje. Iyi ni Mental Disorder Talk Platform nk'ibisanzwe. Cyangisha mukunda tubagezaho indwara zitandukanye zo mu mutwe ndetse n'uburyo umuntu yagenda zirinda. Turi kuvuga ku ndwara ifata abantu b'igitsina gore bajya mu mihango. Uyirwaye ibimenyetso bikaza mbere yuko imihango itangira. Mbese biza bikurikiye igihe cy'uburumbuke. Mu bice byabanje twabonye imiterere y'indwara ndetse n'indwara zifitanye isano nayo, noneho reka muri iki gice cya gatatu turebe icyaba gitera iyi ndwara ya PMDD cyangwa se premenstrual dysphoric disorder. Njye ukomeza kubibagezaho ndi Muhire Jean-Claude, naho byose uzagenda mubikurikira kuri iyi channel Psychology for Better Life. Nkomeza kubashishikariza no gukora subscribe kugira ngo ibyo tugenda tubashyiraho ntibizajye bigucika. Mbahaye ikaze. Ibimenyetso bya PMDD cyangwa se premenstrual dysphoric disorder bigaragara gusa mu bagore bari mu mihango. Rero twanabonye ko ibimenyetso bitabaho mu gihe cyo gutwita ndetse na nyuma yo gucura. Iyi ni imyitwarire idasanzwe cyangwa se ibizwi nka mood disorders ikomeza kubaho mu buzima bw'imyororokere kandi ntigengwa n'imihango y'umugore cyangwa se kubura kwayo. Ibishobora rero kumvikana cyane nk'ibyatera iyi ndwara ya premenstrual dysphoric disorder PMDD muri iki gihe hagiye hagaragazwa ibi bikurikira. Icya mbere ni ihindagurika ry'imisemburo imwe n'imwe, ni ukuvuga imisemburo y'imyororokere. Icya kabiri ni imihangayiko yo hanze aha ngaha. Icya gatatu ni akoko cyangwa se ibyo twakwita uruhererekane mu miryango. Imisemburo ikora ku ngingo ijyanye n'imyororokere ku gitsina gore ariyo estrogen na progesterone mu ndimi z'amahanga izwiho gutuma utundi tunyangingo dutoya dutwara amakuru dukora. Ibi bizwi nka neuroactive mu ndimi z'amahanga. Rero ibi byagaragaye mu ngero z'imbeba zagiye zikorerwaho ubushakashatsi bwagiye bukorwa ku imisemburo igira uruhare mu nzira ya serotonin. Uyu twabonye nawo ko ari umusemburo ugira uruhare mu kwishima kwa muntu. Uyu musemburo rero uzwi ku izina rya serotonine mu rurimi rw'Icyongereza ugira uruhare mu kugenzura imyifatire hamwe n'uburyo uyu musemburo twavuze haruguru wa estrogen w'igitsina gore wakirwa mu mubiri. Iyi serotonine rero ikaboneka mu gace kitwa cortex ibanza, aka ni agace ko mu bwonko, ndetse n'akandi gace kitwa hippocampus nako ni akandi gace ko mu bwonko. Uduce rero twombi tuzwiho kugira uruhare mu kugenga ibyagereranywa n'imimerere aribyo bizwi nka mood ururimi rw'Icyongereza, ndetse n'ingingo ijyanye no kumenya muri rusange ibizwi nka cognition nabyo biri mu rurimi rw'Icyongereza. Mu gihe cy'ibimenyetso byerekana ihindagurika ry'imisemburo nk'intandaro y'indwara ya premenstrual dysphoric disorder, ubusumbane bugaragara bw'imisemburo ku bagore barwaye iyi ndwara ntabwo bwamenyekanye. Mu by'ukuri rero urwego rw'imisemburo y'imyororokere hamwe n'imikorere yayo ku bagore bafite iyi ndwara ya premenstrual dysphoric disorder ndetse n'abatayifite nta tandukaniro na rimwe bifite. Ahubwo hakekwa ko abagore barwaye indwara ya premenstrual dysphoric disorder byoroshye kumva neza urwego rusanzwe rw'imihindagurikire y'iyi misemburo, cyane cyane imisemburo nka estrogen na progesterone twabonye haruguru. Iyi misemburo rero ituma hakorwa ibinyabutabire mu rwungano rw'utunyangingo dutoya aribyo nervous system mu rurimi rw'Icyongereza dutwara amakuru, ari nabyo bituma habaho ibimenyetso biza mbere y'uko umuntu ajya mu mihango. Ibi bimenyetso kandi byiganza cyane ku bagore bafite ibyago byinshi byo kwibasirwa n'indwara. Bigaragara neza rero ko iyi ndwara irangwa n'ubwivumbure bw'umubiri mbere y'imihango. Bishatse kuvuga ko rero iyi ndwara ifite inkomoko mu miterere y'umubiri w'umuntu aribyo twakwita mu rurimi rw'Icyongereza biologically driven. Kandi nanone ntabwo ari ibintu by'imitekerereze cyangwa umuco gusa, ahubwo bifata kuri izo ngingo zose hakiyongeraho imiterere y'umubiri w'umuntu. Ubwo ndi kuvuga ku gitsina gore. Ibyo rero birahamywa n'uko iyi ndwara ya premenstrual dysphoric disorder yavuzwe n'abagore basanzwe bajya mu mihango ku isi hose. Ibi rero bikaba byerekana ihuriro ry'indwara n'imikorere ndetse n'imiterere ya muntu ridashingiye ku gace umuntu yaba arimo. Abahanga mu by'imitekerereze ya muntu benshi bavuga ko indwara iterwa n'uburyo umubiri witwara ku ihindagurika ry'imisemburo ndetse n'ibigize uturango twa koko
aribyo bizwi nka genetic cyangwa se genetic components. Hari ibihamya ingingo ijyanye no guhererekanya ibimenyetso by'indwara mu miryango aribyo bizwi nka koko cyangwa se heritability mu rurimi rw'icyongereza. Ubu bushakashatsi bwakozwe mu myaka ya za 90 bwagaragaje iyi ndwara ya primordial dysphoric disorder yahererekanyijwe mu miryango ku kigero cya 56%. Aho hagiye hatangazwa ibimenyetso byisubiramo biza mbere y'uko imihango itangira. Ibi byagaragaye ubwo hifashishwaga abantu b'impanga batandukanye ndetse no kwiga ku miryango itandukanye. Muri make, imivurungano y'ikamere akenshi iterwa n'uruvangitirane rw'uruhare rw'ibidukikije ndetse n'uruhare rw'imiterere y'ikiremwa muntu. Ibibazo bisanzwe byo mu isi nabyo byagaragaye ko byongera ibyago byo kwibasirwa n'ibimenyetso by'indwara ya primordial dysphoric disorder PMDD. Akoko cyangwa se kugira ibyo umuntu akomora ku muryango ntago bihagije kuba byatera iyi ndwara, ahubwo hiyongeraho izindi mpamvu zitandukanye. Ahangaha ibigize ibyo duhura nabyo mu buzima busanzwe nk'imihangayiko aribyo stress, ihindagurika ry'imisemburo aribyo hormone change, hamwe n'ibizwi nka epigenetic cyangwa se urwo ruherekane mu miryango, byose bigira uruhare runini kuri iyi ndwara ndetse no gutangira kwayo. Ubushakashatsi bumwe bwerekanye ibimenyetso by'ihungabana ry'abantu. Mbese ihohoterwa rikorerwa mu ngo, ihamuka ry'umubiri cyangwa se amarangamutima ndetse no gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se impinduka z'ibihe. Ubu bushakashatsi rero bwagaragaje ko ibi byatuma iyi ndwara ya primordial dysphoric disorder ishobora guhura n'indwara ziterwa n'ibi aribyo seasonal disorders. Ibi bishobora kugira ingaruka zikomeye ku kongera ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya primordial dysphoric disorder. Ariko indwara ikunze kugaragara mbere yaboneka mu basuzumwe iyi ndwara ya primordial dysphoric disorder ni indwara y'agahinda gakabije cyangwa se major depression. Ibi rero bishobora gutuma iyi ndwara ya primordial dysphoric disorder idasuzumwa, ahubwo hakisuzumirwa izindi ndwara bitewe n'uko abantu batabizi. Hanyuma rero ikintu cya nyuma kigira uruhare mu gutuma iyi ndwara yibasira abantu ku gitsina gore mu buzima tubamo mu isi, mbere na mbere ni abantu ubwabo. Ahazamo imico itandukanye ku ngingo ijyanye n'uburyo igitsina gore gifatwa, ndetse hakazamo kumva ko hari imirimo ku mpamvu z'uburinganire bw'umugore. Hakazamo kandi imihangayiko ijyanye no kwishora mu by'imibonano mpuzabitsina. Reka noneho turebe ingingo ijyanye no gutwita ndetse no gucura, aho ihuriye n'indwara yibasira igitsina gore kijya mu mihango, ibimenyetso bikaza mbere y'uko imihango itangira. Abagore barwaye indwara ya primordial dysphoric disorder mu busanzwe babona ibimenyetso byabo bishira cyangwa se bigenda mu gihe batwite. Ubundi indwara ya primordial dysphoric disorder ni ikibazo kirebana n'uburyo umuntu aba yiyumva ndetse n'imimerere ijyanye no gutangira kw'imihango. Rero gutwita no gucura byose bituma imihango ihagarara, bityo bigahagarika ibimenyetso bishobora guterwa n'imikorere y'imisemburo ikora ku ngingo ijyanye n'imyororokere ku gitsina gore, ari nayo ikora ku ngingo ijyanye n'imihango y'igitsina gore. Ahangaha nubwo umuntu ashobora kwitega umubare munini w'agahinda gakabije nyuma yo kubyara mu bafite uburwayi bwa primordial dysphoric disorder. Ubushakashatsi bwinshi bwakozwe ku bagore bafite iyi ndwara bwemeje ko butabonye ko indwara y'agahinda gakabije iri hejuru cyane birenze ibikenewe. Ahangaha nimba umugore yarigeze kugira indwara y'agahinda gakabije mbere, wasangaga ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya primordial dysphoric disorder biri munsi ya 12%. Ibi rero ntaho bitandukanye n'ibisanzwe mu bantu batigeze bagira ikibazo cy'agahinda gakabije nyuma yo kubyara. Gusa nyamara ibimenyetso by'indwara ya primordial dysphoric disorder bishobora kwiyongera nyuma yo gutwita cyangwa se ibindi bintu bifitanye isano nko kuvuka cyangwa se gukuramo inda. Reka iki gice cya kane kuri iki kiganiro ngisoreza. Ubutaha tuzaze tureba icyo umuntu yakora kugira ngo ahangane n'indwara, ndetse tunarebe uburyo umuntu ashobora kwaka ubufasha mu nzobere. Njye ubibategurira nkanabibagezaho, ndi Muhire Jean Claude. Ntiwibagirwe gukora subscribe ndetse ukore kuri like nimba wishimiye ibyo twabagejejeho. Utwandikire ndetse n'ahagenewe ubutumwa cyangwa se comment ibyo wifuza twazagarukaho ubutaha cyangwa se inyunganizi.
mbashimiye ko mwaneza amatwi naho ubutaha.